Ibyo bavuga nanjye nahoze mbibona mu bitangazamakuru bitandukanye, ariko ntabwo ari iby'100%. Nibyo koko hari amakampani menshi twagiranye ibiganiro yagiye adusaba ko twahuza ibikorwa, adusaba kuba twakorana. Hari ay'imbere mu gihugu mu Rwanda, hari n'ayo hanze, ariko ntabwo nka HPG twari twayifataho umwanzuro ngo turebe niba igihe ari cyo gihe ko projet yacu twayisangiza andi makampani. Ikindi kandi nibyo, iyo demo yo mu Bubiligi twaravuganye, baduha ibyifuzo, batubwira uko twakorana, batubwira uburyo medical discount card iwabo byabafasha, ariko by'umwihariko bo bashaka kugira ngo dukorane ariko bakorere mu Rwanda no muri East Africa cyane. Gusa turi mu biganiro, ibiganiro nyine birakomeje. Ariya amayero 300,000 banditse, sinzi, ntabwo twari twayabona kuri konte. Gusa ibiganiro byo biri, nibirangira tuzabamenyesha ko HPG wenda yajoininze ikindi kigo mu Bubiligi, uretse ko atari nacyo cyonyine, hari n'ibindi turi kuganira. Rero ntabwo twari twemeza nyakuri ikigo tuzakorana nacyo, kimwe n'uko HPG natwe ubwacu irihagije, ifite abantu bayikoramo basobanutse, ifite ibyangombwa byose isabwa kugira ngo ibe kampani ikomeye ihatana ku ruhando mpuzamahanga. Urebye rero nta bintu byinshi twabivugaho. Gusa ibinyamakuru byabyanditse, byaba iby'imbere mu gihugu, byaba ibyo mu Bubiligi, natwe tubibona mu bitangazamakuru nubwo ibiganiro byabayeho. Hari Ababiligi bari hano mu Rwanda bahagarariye iyo kampani, twaravuganye, ndetse no ku munsi wo kuwa gatanu dufitanye ibiganiro hano ku ofisi. Hari n'uburyo tumaze iminsi tuganiramo na ba nyirayo mu buryo bakoresheje ikoranabuhanga. Ubwo nibirangira byagiye ku murongo tuzabamenyesha. Bivuze ngo rero ibintu biri mu bitangazamakuru bivuga ngo HPG yagurishijwe cyangwa se ngo igiye kugurishwa, nta biriho. Niyo hagira impinduka zibamo, bwaba ari ubufatanye n'ikindi kigo cyangwa n'ibindi bigo kugira ngo turusheho kwagura imbibi, ariko ntabwo HPG yaba igurishijwe. Ni ibintu bimenyerewe ko iyo ikigo nk'iki ngiki hazamo ikindi kigo kigashyiramo izindi mbaraga kugira ngo kirusheho gukomera, ni ubwo buryo byakorwamo, ariko ntabwo yaba igurishijwe, kuko HPG ni iy'Abanyarwanda, ni kampani nyarwanda, ni iyacu. Twihaye intego ko izaguka ikagera mu bihugu byinshi byo ku isi, ariko ivuye hano mu Rwanda. Ikindi, ku bijyanye n'ibyo nabonye bavuga by'amafaranga yashyizwe kuri akawunti, ntayariho, amafaranga arashyirwaho. Ikindi kijyanye n'ivanga ry'abakozi, iyo ibigo bigiye gukorana ari bibiri cyangwa se birenze bibiri, abayobozi b'ibyo bigo baricara bakarebera hamwe abakozi bakeneye, ibigomba gukorwa. Iyo bimaze gukorwa rero nibwo tureba abakozi bakenewe tukabavanga. Nuko ubwo iyo étape nayo nigerwaho nabyo bizakorwa, ariko kugeza uyu munsi nabwira abantu ko HPG iracyari ya yindi. Murakoze.